Urahanura ngo Imana ngo uramutumye, ngo abantu bazakenyuka. Nijya wishe abantu mu Rwanda se? Yabonye ari njye gikenya? Ab'icyenda kane bari muri gereza b'ibikenya, yabonye ari we gikenya kizakenyuka? Umwana wavutse ejo bundi bibiri na kangahe, njye Vava nijye ugiye gukenyuka kumurusha, niwe gikenya ahubwo. Vava, ni ukuri njye ndumva ni ukuri Yewe. Wacisha. Nongere nkubwire ngo mugari wa mariyoneri, imbwa z'abapasitoro zitagira ofisi zibarizwamo, zikaba zitagira urusengero, zikaba zitarimitswe ngo zirahire, ntizikandorekeho. Kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe? Atanagarukiye aho ngaho, vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Se numamagara sinzitaba, nureba nabi tugahura naramukanye kamere, tuzanamerana nabi. Yampaye. Kimwe n'uriya mugore, wa mugore nguhaye gasopo. Umuhenyi. Njye nguhaye gasopo: niba uva iwawe ugatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe, ukaza kwirirwa ukora abantu nk'aho wafashe abantu nka zahabu mu kanwa kawe, ngenda kwisabye kandi ntuze kuntera umwaka muri uko kwa mbere. Ubona Papa yakenyuka kuko mwabivuze? Oya, ariko niba umupasiteri Imana yamubwiye Kiriya kiwerewere niba ukizi uzakibwire ngo Papa yaravuze ngo ntabwo azakenyuka kuko wabivuze. Yego nyagasani, sha Vava, wagakwiriye ni ukuri kwisubiraho ukabwira abantu. Nisubiraho iki se? Ukagaragaza isura. Uzagenda umubwire uko nkutumye. Sinkizi, sinyara no kukimenya, ariko icyo nzi cyo kiri mu bo ntegera. Urumva, kiri mu bo ntegera. Uzakibwire ngo Vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze. Vava, nk'ubu nk'umugabo wawe muzashakana? Umugabo se nyabaki? Umugabo nyabaki? Uriya ni umugabo nyabaki? Imbwa y'umugabo gusa. Uriya mukobwa yaravuze ati hari abagabo, hari n'imbwa, mumugendaho. Yavuze ukuri. Uvuze yuko uriya mupasiteri ari imbwa? Atari imbwa se kiriya ni igiki? Nibura n'imbwa iramoka, abantu bakamenya ko abajura baje. Wowe ngo nzakenyuka, wowe n'umuryango wawe mwabanje gukenyuka, nuko nkubwira. Ni Imana ngo yabimubwiye. Shaka ibindi bintu.